jambo ry'Imana avuga ngo si ibyo byonyine twishimira ahubwo twishimira no mu makuba yacu kuko tuzi neza kwa makuba ajya tera kwihangana kwihangana kukanesha ibitugerageje bambonaga bavuga ko narwaye toroma rarwaye toroma kubera gupfusha nari nk'umusazi niko bavugaga burya nyiri umurima yaje gusarura anyura hashaka mwene data ntabwo waburanye umwami wawe ntabwo waburanye umuremyi wawe ngo nukubera icyo ntwaye umugabo nukubera icyo ntwaye abana nukubera icyo ntwaye umugore imana inyura hashaka ari bwo mbone ho kubwira bene data baba bari mu bigeragezo nimukomere ikigeragezo si karande ku muntu nta nubwo ari umugabane wagabiwe kigiriherese biterwa nuko akitwayemo yugize umugisha ntikigutsikure ntikikuneshe ntikikurwanye kunesha kuraboneka icyo gihe tuva kwirimbi gushyingura twakoze impanuka twakoze impanuka ndugu yangu twakoze impanuka imodoka yari dutwaye tuzamutse tuva gushyingura imena abantu ntabwo navuga kubenura abantu nabo kubahwa yakoze impanuka imena abantu nari nicaye muri kabine uri kumva induru ziravuga nshuti yanjye wari uzi ko mubaza gushyingura harimwo abagukunda n'abatagukunda hari abaza baje kureba amarira uri buriri ariko icyo gihe nabwiye Kristo ngo nkomeza nkomereza amaboko ubane nanjye wibuke ko nagukoreye Imana izaduhembera ko tutayisuzuguye izaduhembera imirimo myiza yo muri Kristo Yesu ntabwo Imana izaduhembera ibitenge twambara oya uyu ni umucafu Imana izaduhembera imirimo myiza sasa kwa fideli niki wakoreye Imana se kwa pasiteri niki ndwaje uwo mwana uri kumva mukuru mfashe na wa wundi cya kigerageza cyo ukene ndacyari nacyo haleluya ndacyari nacyo kiracyansikura amahoro n'imigisha biwe kuri we nshuti ukurikiye Nkunda Gospel turakwishimiye kandi turakwifuriza amahoro y'Imana abantu bari mu Rwanda bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda mwese yambi turabakunda cyane nitwa Fidele Gatabazi kuri kamera hari Davide ariko imbere yacu dufite umubyeyi mwiza muri kubona turakwakiriye mama murakoze cyane umeze neza cyane rwose wambaye neza murakoze yego mbere yuko dukomeza tubwire abantu gukora subscribe utarabikora cyangwa se sabone kugira ngo ujye ubona ko hari ibiganiro bishya tugushyiriyeho cyangwa se ko hari ikintu gishya Nkunda Gospel ishyizeho be informed be transformed turakunda cyane kandi turifuza ko Imana igira icyo ikora mu buzima bwanyu mu byo murimo murakora byose bibe biyobowe n'Imana kandi intambara urimo kurwana urwana intambara nziza Kristo n'imbaraga zawe mu byo uri kugeragezwamo byose wihangane witeka niwe Mana niba urwaye wihangane wizere gukira mu izina rya Yesu Kristo amen mama umeze neza neza cyane tangira wibwira rero abantu badukurikiye murakoze cyane abakunzi ba Nkunda Gospel mbanje kubasuhuza Yesu ashimwe Yesu ashimwe Yesu ashimwe haleluya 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 amahoro y'Imana nabane namwe amazina yanjye nitwa Kandama Josephine ndi umukristo kazi wo mu itorero rya DPR Yesu aduhana umugisha amen turakwishimiye cyane Josephine kandi Imana ishimwe yuko iduteye iteka ryo kongera kubana namwe ahangaha kuri Nkunda Gospel wari usanzwe uyizi ndayizi ndanayikunda Imana ishimwe cyane wahabonye ute ni heza Imana ishimwe heza nahakunze cyane Imana ishimwe cyane tujye kuganira rero uri umubyeyi mukuru kandi uri umubyeyi w'umukristo umuntu wese bafite impamvu z'ibyiringiro bye kandi yasangiza abantu ndetse bafite urugendo yagendanyemo na Kristo ku buryo yabibwira abantu bakongera bakumva ko nabo mu rugendo bari kugenda bakwiye kugendana n'Imana kandi bagakomera mu byo bari kunyuramo kubera ko Uwiteka niwe Mana niyo mpamvu twifuza kugira ngo ikiganiro turi buganire kugira kiza kuba icy'umumaro
dusenga Imana kugira ngo idushyigikire karibu no gusenga. Haleluya. Amen. Uri Imana y'inyembaraga. Nikuteyema. Uri Imana ishobora ibintu zose. Uri Imana igirinda ubwere bw'ijambo yavuze ikarikomeresha gukiranuka. Haleluya. Uyu munsi tuguhaye icyubahiro. Ushimwe Imana. Kuza hangaha n'umugambi wawe. Oh haleluya. Amina. Kuza hangaha n'ubushake bwawe. Hari intambara nyinshi wagiye urwana mu mugambi wawe, mu butware bwawe, mu bubasha n'ubushobozi ugira kugira ngo dushike ku izitarike, dushike ku uyu munsi duhumeka umwuka abazima. Warakoze, turabigushimiye. Warinze aba bene data abantumiye ku kamera yabo, nibahabwe umugisha n'Imana. Oh haleluya. Uwiteka we nubashyigikire, nubashyigikire iyi kaze bampaye, nabo bazayihabwe mu bwami bwo mu ijuru. Mbasenga Imana yumva gusenga. Uyu mwanya tugiye kuvuga imbaraga zawe, tugiye kuvuga gukomera kwawe. Uwiteka we, turasenze cyane kugira ngo bene data bazumve ubuhamya, bazakomezwe n'ijambo, bazakomezwe no kwizera, bazakomezwe no gukiranuka. Kandi wa Mana igira neza we, turagutumye. Haleluya. Aho Fidele atagera na kameramani watashika, turasenze ngo uzahagere. Amina. Genda ugere mu mitima y'abantu. Abantu bararushye kubera intambara z'uburyo bwinshi barimo barwana. Abantu baruhijwe n'ibigerageza, ariko turasenze mu izina rya Yesu. Uzatureba aruhukira imbere yawe, abohokera imbere yawe. Niko dusenze Imana. Turagushimye kuri Imana y'amasezerano, ukaba ugiye gutangirana natwe kandi ugasozanya natwe mu izina rya Yesu. Amen. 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 Turongeye turakwakira wowe udukurikiye wahisemo neza gufungura iki kiganiro. Imana iguhe umugisha. Turongeye turakwakira mama Jose. Imana iguhe umugisha. Yego. Wavuze amazina yawe, ariko uvuga kuri umu mama, ntiwavuga niba ufite umutware cyangwa abana. Yego. Urakoze cyane. Ndi umu mama, ndubatse, mfite umugabo umwe. Mfite n'abana umunani. Imana ishimwe. Yesu aduhane umugisha. Amen. Amen. Yego, tugiye gutangira rero ku rugendo rw'ubuzima. Jose yavukiye mu muryango umeze gute? Yego. Urakoze cyane. Njye mureba, navukiye mu muryango abana benshi. Twavutse turi abana 11, ariko bose ntibabaho. Barapfa, barashyira. Dusigara turi abana babiri. Haleluya. Haleluya. Ijambo ry'Imana avuga ngo si ibyo byonyine twishimira, ahubwo twishimira no mu makuba yacu, kuko tuzi neza ko amakuba ajya atera kwihangana, kwihangana kukanesha ibitugerageza. Ni mw'ubwo buryo. Yego. Wari umuryango ukijijwe? Ntabwo bari bakijijwe. Ntabwo bari bakijijwe, ariko nta n'icyo bari batwaye. Hari abantu baba badakijijwe ari bangeso nziza, nta n'icyo batwaye. Yego. Waje kwakira agakiza ryari, Jose? Njyewe nakijijwe ndi umwana. Ndi umwana niho nakijijwe, mfite imyaka 17. Yego. Ukizwa gute rero muri uwo muryango utari witaye ku bintu bijyanye no gusenga? Niki ariko uravuga uti reka nakira agakiza? Ni umwe wari ukijijwe mu rugo cyangwa ni abantu bakuvunye? Urakoze cyane. Uwo muryango mvukamo ntacyo wari untwaye, ntibambuzaga gusenga. Najyaga mu Methodiste Libre, twari duturanye, nkisengera Imana ntagira umboha, nza kubatirizwayo, igihe kiragera nza gushaka umutware w'umwadeperi. Nuko nakira agakiza. Niwe watumye wakira agakiza rwose. Yego. Ugeze mu gakiza wungutse iki? Ni ibiki wabonye mu byiza bitandukanye n'uburyo wari umeze mbere? Nungutse kumenya, nunguka kwizera, nagiraga urukundo rurushaho, ibintu nk'ibyo. Yego. Ugeze mu rugo, ni ibiki byabanje kugora mama? Ngeze mu rugo, ikintu cyangoye ni ikigeragezo cy'inzara. Ikigeragezo cy'inzara cyarankubise, ariko kubera imbaraga z'Imana mbibamo neza, ndakomera. Niryo kose cyane nagiye mpura naryo. Byamaze igihe kinini? Kinini cyane. Nk'imyaka ingahe? Nyinshi. Nk'imyaka myinshi.
ariko burya imana hari igihe igenda igabanya n'umusonga ukabana nacyo ariko ikagenda igabanya n'umusonga uko biri kose nagitinzemo nko mu myaka nk'itanu gutyo babyaye ishonje cyane nzara yo kukirirura yiyo ndayizi ndayizi fideli ndayizi ndayizi kandi nawe ushonje n'ukomere n'ukuri ndayizi nge nahuye n'ibigeragezo byinshi nahuye n'ikigeragezo cy'inzara kirankubita mpora n'ikigeragezo cyo guhabwa akato bitewe n'ibihumo n'abahagazemo fideli by'ubukene ndagira ngo mbwire bene data banteze amatwi yuri mu kigeragezo inshuti igirana inke cyane ibyo byose nahuye nabyo mpura n'ikigeragezo cyo gupfusha ibyo byose nahuye nabyo ngira ngo nshaka ko mubivugaho yenda mu burambuye ikigeragezo cyo gupfusha byaje gute byatangiye gute urakoze cyane fideli ikigeragezo cyo gupfusha nahuye nacyo napfushije umwana wanjye w'imfura nari narabyaye muri ya nzara muri bya bihe bigoye igihe kiragera amaze kuba umusore w'imyaka 21 arangije segonderi yari wa mwana w'umusore umfasha mu bikorwa mu bitekerezo ari wa mwana unkunda imana ishima kumucyura iramwisubiza yari yararwaye cyane ararwara yari yararwaye duhura n'ibibazo byinshi ndi bwa bukene ndwaje umwana ndi kurera abana uri kubyumva barumunabe rwari urugamba nari mwana amenye indwara arwaye twaravuje abaganga bavugaga ko ari kanseri umwana yakira imiti ya kanseri tujya za Butaro tujya i Butare tujya Kanombe tujya Sehashika tujya Bushenge aho hose twarahanyuze ari bya bihe bijya bigora umugenzi ariyo mpamvu umuririmbyi aririmbye aravanga nyura mu misosi nyura mu mataba aho hose niko harushya umutima ariko njye asaba Uwiteka kugira ngo afashe haleluya haleluya Uwiteka nawe ntajya atenda kunyuma n'urwo rugamba nahuye narwo igihe kiragera Claude arataha nk'uko abisi bose batahaje imyaka ingana ni nk'itatu itatu ariko ubyumve ngo igihe cyarageze cya kigeragezo cy'ubukene kiriyongera noneho n'utuntu tubonetse ari uko ikigeragezo cy'ubukene cyariyongereye nahuye n'urugamba rukomeye mwene data urugamba rutoroshye ariko Yesu yaramfashe haleluya Yesu yaramfashe arankomeza aribwo mboneho kubwira bene data baba bari mu bigeragezo nimukomere ikigeragezo si karande ku muntu nta nubwo ari umugabane wagabiwe kigira iherezo biterwa n'uko akitwayemo iyo ugize umugisha ntikigutsikure ntikikuneshe ntikikurwanye kunesha kuraboneka haleluya haleluya iyo ugize umugisha ikigeragezo ntikigutsikure kunesha ku Uwiteka kuraboneka haleluya mwibyo bigeragezo ngwaje umungu wanjye w'ifura mwene data nari umudiyakonikazi iyo twabaga tutarimuka nayoboraga abagore ndi umuyobozi w'abagore nkora imirimo y'imana neza fideli haleluya hari ibyo mbwira abantu baneze amatwi nta kindi imana izaduhembera izaduhembera kuko tutayisuzuguye haleluya imana izaza ibaze fideli ngo mbese mu kigeragezo wari urimo wahagaze ute nduguyango witwaye ute nshuti w'umusaraba ese Josephine igihe wari urwaje Claude warakiranutse wabyitwayemo ute haleluya mboneho kubwira bene data banyumva icyo gihe imana yambaye bugufi haleluya kuba wapfusha umwana w'imfura umusore fideli umwana yize ku mapigu ndi mwamadena abantu b'imana bandwanaho uri kumva urwo rugamba nshuti yanjye abantu b'imana bandwanaho umwana kwiga abantu b'imana bandwanaho yari umuhanga ariko intambara nahuye nazo wazumvishe
mwene data Claude ararwara arapfa amaze gupfa ah subiza ubwenge kugihe ndavanga uyu numwanzi undwanyishye hariho ijambo ry'Imana rivuga ngo nugamburura mu makuba gukomera kwawe kuzaba kubaye impfabusa Fideli nibutse imirimo myiza nakoreye Imana bene data twasenganye barabizi nibuka ukuntu nabyuka gasaha 11 z'ijoro njya guprotokola ku rusengero kugira ngo abakristo baze hasanese shuti ya Yesu Imana iribuka Imana iribuka ntabwo ijya yibagirwa ibyo bintu byose mbana nabyo ndibuka ya mirimo ndibuka ndibuka ndavanga mbese niki gitumye ibi bibaho ndavanga Imana iri kuntegura kugira ngo nzabe umwarimu ubwiriza isi yose uyu ni wo munsi wa none wo kugira ngo mvuge imbaraga z'Imana kw'Imana ibintu byose igi byemera shuti bikatubaho bikatubaho ntabwo tuzavuga Imana kuko twabyaye ntabwo tuzavuga Imana kuko abana babonye ama diplome babonye ama brusi ni Imana y'ibihe byose haleluya Imana yacu ni Imana y'ibihe byose igihe kiragera Claude arataha turamushyingura igitangaje ahubwo ntarangije kuri finale abaganga bapimye kanseri barayibura naranywe imiti ya kanseri yaranywe imiti yewe kugeza nubwo yuri indege akajya Nairobi kuvurirwayo ibiranga ariko abasenga makuru tuba tuyicaranye haleluya hari ibanga ry'abizera mu kuboko k'umwami Yesu haleluya hari ibanga ry'abizera amakuru twahe tuyicaranye Imana iratubwira ngo nimubabarire umugeni wo ndamucyuye haleluya Imana yavuze waburana nayo Fideli Imana yavuze waburana nayo habwo waburana nayo nuko umwana w'iteka amucyuye aramwisubiza Claude ndamushyingura arataha iwabo twese ajya mu ijuru ikingenzi ishimira Imana no kwagize iherezo ryiza ninjye wari umwirwarisha ntago warwanye intambara ikomeye muri bene so wenda bavuge bagira amagambo runaka cyangwa ibibombe bakomeza guturitsa nyuma y'ibyo byago Fideli we ibyo byabaye ibiryo byanjye haleluya ibyo byabaye ibiryo byanjye kandi burya nta handi bibombe biva ni muri bene data abandi dusangira igaburo babandi twaririye ku meza amwe n'ibibombe biva icyo gihe tuva kwirimba gushyingura twakoze impanuka twakoze impanuka ndugu yangu twakoze impanuka imodoka yari dutwaye tuzamutse tuva gushyingura imena abantu ntabwo navuga kubenura abantu nabo kubahwa yakoze impanuka imena abantu nari nicaye muri muri kabine uri kumva induru ziravuga nshuti yanjye wari uzi ko mubaza gushyingura harimwo abagukunda n'abatagukunda hari abaza baje kureba amarira uri buriri ariko icyo gihe nabwiye Kristo ngo nkomeza nkomereza amaboko ubane nanjye wibuke ko nagukoreye haleluya icyo gihe Imana yabanye nanjye Fideli Imana yabanye nanjye bene data muneza amatwi Imana yabanye nanjye imbere inkomezi bose bavuye muri ya modoka njyewe sigaramo ndi njyenyine induru ziravuga rwari urugamba rukomeye ati na nyina wa mwana yapfuye bana mu rugo barahamuka yo rwari urugamba ndugu yangu ariko burya Imana igire bikejo uzaba icyo gihe dushyingura ne naratoraga uruhinja rumaze ukwezi niba atarameza abiri Imana yanga gutuma ngendana na Claude iravanga ese uriya mwana azabaho ate ese uriya mwana azarerwa nande ese uriya mwana bashiki ba Claude ko bakiri abana bazabishobora ese uriya mwana umutware wenyine azamushobora yari umwana Fideli utonka mukamishiriza ariko icyo gihe Imana irandokora kubw'imirimo haleluya nta kindi Imana izaduhembera ariko tutayisoso kuki haleluya
icyo gihe Imana yarandokoye abantu bazi ko napfuye nari mfite ijambo ry'Imana ndategeka mbwira Uwiteka ngo Uwiteka we turinde gupfa haleluya Imana irumva Imana irumva shuti za Yesu Imana imaze kumva yafashe ya modoka irayiryamisha irayibwira ngo tuza haleluya Imana yacu igiturisha ibintu byose igiturisha ibyago igiturisha makuba igiturisha inzara igiturisha ibintu byose haleluya bigatuza mwene data uneza amatwi Imana yacu ishoboye byose Imana yacu iravuga bikaba Imana yacu igisanga abantu mu mibabaro haleluya yarangiza ikabomora ingoma z'umubabaro haleluya Imana abanye nanjye handi ni modoka ari ryamye indi ndagupfa navuyemo ndi musima haleluya haleluya abantu bagira ubwoba makuru darapfuye ariko Yesu yarandengeye n'umwami w'abami haleluya muririmbye yararirimbye ngo umwami w'abami Yesu ni buri ku ngoma kandi koko naramubonye nuko Yesu yabigenje Imana ishimwe uwo mwana mwatoraguye ubu ngubo angana iki numwe se mfite babiri bombi watoraguye cyane mu gihe gitandukanye yego nk'urwo rugamba haleluya icyo iyo situation y'ubukene n'inzara Fideli Imana izaduhembera ko tutayisuzuguye saduhembera imirimo myiza yo muri Kristo Yesu ntabwo Imana izaduhembera ibitenge twambara oya uyu ni umucafu Imana izaduhembera imirimo myiza sasa kwa Fideli Fideli niki wakoreye Imana se kwa Pasiteri Pasiteri nikize kwa kameramani kameramani niki wakoreye Imana haleluya Imana izaduhembera yuko tutayisuzuguye Fideli we uwo mwana yarakuze afite imyaka itanu yarakuze Karumunake nako karakuze gafite imyaka itatu n'igice n'abana bashima Imana utaza ababyeyi babo cyane ariko Yesu yabanye nanjye hanyuma isomo riraho ngaho mwubu buhamya mboneho kubwira abantu bajye babura babo bo gutonganya Imana bo gutonganya Imana mwisi turabashyitse ahubwo icy'ingenzi wakwitayeho ni herezo ryawe kandi nkana bakomeza harababuze abana nkuko nababuze nkuko namubuze ntabwo buri akoro dare wenyine kwirimbe kwirimbe harabana benshi harabana benshi harabagabo harabagore harabasore harabantu benshi nimukomere shuti za Yesu nimukomere abacu twabuze tuzababona haleluya nimukomere mwebwe mu nteza amatwi nimukomere nimwihangane mwiheranwa na gahinda haleluya nujye ureba nge Josephine ujye urushaho gukomera ujye uvanga uriya mubyeyi wamukomereje amaboko nanjye bana nanjye amen haleluya Fideli tukiri aho ngaho abantu twakoranye umurimo w'Imana bajyaga vango mana mama Claude aragukoreye nibiri umuhenge mama Claude aragukoreye ndibuka igihe kimwe umunsi twagize ibyago umubyeyi umwe arampamagaye arambwira ngo yo mama Claude we ngo imirimo wakoreye Imana ngo Imana iguhembye gucyura Claude ndambwira ngo ceceka Claude arasinziriye ntabwo apfuye aho yagiye nahabonye ahubwo niwe mupfu uri kuburana umuremyi haleluya haleluya hanyuma ikintu shimira Imana Imana yanyambitse imbaraga ibyo byose byabaga nabaga nkuri kureba televiziyo nge ntibyari bifashe Imana yari yantunganyije intera urushinge sirumwe navuga ko ari ishinge nyinshi ukundeba niko nahoze ndebe biri kuba haleluya komeye cyane nane ngenzi Imana ngo niba araragukoreye ukabimenya undinde kurisha Fideli Imana igiturinda kugamburura mu makuba kuko ibituma twagambura biba bihari n'ibyatwishima hejuru biba bigwiriye ariko Imana igitunesheresa iturinde kugamburura mu makuba nuko Imana yabigenje Imana ishimwe hari igihe umuntu agize ibyago nk'ibyo byo kubura umwana kandi no kuri pole kuba kuri fura ni ikintu gikomeye nubwo nyine nk'abizera tatuzi ko asinzira igihe kirunaka tuzamubona ariko kubona igihe umwana ageze cyo gushyingirwa akaba ari cyo muherekezamo ni ikintu gikomeye cyane hari uburyo umuntu asigarana ubwoba ku bandi bana basigaye ntiwasigaye uvuga uti Imana yanjye noneho ndabigenza nte cyangwa ngo uhindure ubundi buryo bwo gusenga yego
ndakuririmbira indirimbo ivuga ngo yongeragejwe n'umwanzi satani ngo niyo ntambara nambayo kwizera ishambo ry'Imana niyo nkota yanjye rizangezi wanjye mwijura mahoro haleluya magingwa ya intwaro mfite n'intwaro yo kwizera haleluya twaratsindishirijwe n'amaraso ya Yesu amen kuba tukiriho no kubera Imana magaze mu kwizera mbwira Imana ngo iyo yatumye Claude agenda abandi bagasigara niyo niringiye niyo gakinga kanje k'ibyago n'amakuba niyo Mana iturinda niyo Mana iturwanira niyo Mana iturengera haleluya ikimenyetso gifatika muri COVID abapfa barapfuye none twe niki twatanze kuba tukiriho ni imbabazi ni imbaraga nukwizera haleluya nimwe ubwo buryo hari uburyo iyo umuntu ari kurwana urugamba nk'urwo ngurwo mu byukuri buri muntu wese amufataho ijambo kandi buri wese akavuga ibyo yishakiye nta magambo yigeza kugeraho ngo wumve asa nahaguciye intege nubwo nyine uri umunyembaraga usanzwe ukomeye ariko hari ibyo wumva ukumva ni nk'ibibombe baravuze Fide baravuze nakubwira ngo ikigerageza cyo guhabwa akato uhabwa akato nabandi se si bene so akato naragahawe baravuga ariko abantu bavuze narababariye na uri bunyumva aravuze narakubabariye inyuma y'imbabazi nta kindi uhesha abantu b'Imana umugisha kuvuga ko baravuze cyakora sinirwa mvuga ibyo bavuze nawe hari ibyo uri kuvugwa na bene data batwumva bitewe n'ibigerageza barimo bitewe n'intambara barimo hari ibyo bari kubavuga none ariko ni mwuzure kubabarira nyuma yo kubabarira mubahesha umugisha amen ndumva ari ibyo yego hari uburyo mu bihe nk'ibyo byo kurwaza umuntu imyaka myinshi kandi nyuma ukaza kumenya yuko yahumanyijwe se ntago mwaje kumenya abantu bamuhumanyije bo ntabwo ayoberwa kugiriye nabi ariko mubona babariye nabo barimo batagusabye imbabazi cyane urugendo dufite n'urujya mu ijuru Jose hari abantu bumva ari ikintu gikomeye mu by'ukuri akavuga ati umuntu uguhe ku imfura mu by'ukuri ubwira abantu wakoresheje iki byagenze gute kugira ngo ugire uwo mutima mbo iki ni Imana yankoreye Fideli wanze abantu uba wanze Imana ikintu Imana yankoreye yanyambitse imbaraga irazi inkomereza imbaraga z'umutima kugira ngo mbashe kugira ubwo bumuntu ari byo nanabwira abantu banteze amatwi mbabazi zirakwiye mbabazi zirakwiye Fidele utagira imbabazi nta kintu kiza ubasha gukorera Imana ni ukuri udafite umutima w'imbabazi iyo udafite ubumuntu nta rukundo ugira ntabwo ubasha gukora neza ariko narababariye Fidele kuva napfusha Claude imyaka itanu irashize hari umuntu utarangera imbere kandi ari uwabugufi Claude ari uwe yagombye kumusura Claude ari uwe yagombye kumbaza ati mama Claude pole sana wose wamukoreye keretse kumubabarira ntabwo wahangana n'abantu aho tujya turahasi n'Imana dukora turayizi n'ibihembo izaduhemba haleluya turabizi amen reka abantu Fidele reka abantu isomo rikomeye Imana yagira ngo nyigishe kwari ukumenya umuntu Fidele we nize umuntu ndwaje Claude nize umuntu mfusha Claude nize umuntu nderizo mfubye nize abantu bihagije nshuti ya Yesu kwari ukwiga umuntu nawe mwene data unyumva numara kwiga umuntu uzamubabarira ubundi ubwira Imana ngo nkomereza imbaraga z'umutima Imana izabana nawe ni Imana yumva ibyisabwa haleluya ni Imana ijya igaruka ku bantu bayo amen ikadushyiraho itandukaniro niba abasambanyi bagira ikimenyetso kibaranga abantu basenze Imana haleluya natwe tugira ikimenyetso kituranga niba abapfumu bagira ibimenyetso bibaranga abantu twubaha Imana tugira ibimenyetso bituranga niba abarozi barara bacuragura bugacya nyine basa nk'ijoro baraye natwe abantu bakoreye Imana Fidele dukwiye gusa nk'abakoreye Imana haleluya bene data munteze amatwi nimuhumure
ndabizi bigeragezo birabagose imbere n'inyuma iburyo n'ibumoso hepfo no haruguru mu miryango mu baturanye ariko nimukomere uwiteka imana mwakoreye uwiteka imana mwasenze iraje yerekane. Hallelujah. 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 Amen. Yego, watubwiye ko wakoze impanuka ku munsi wari ugiye gushyingura imfura yawe. Yego. Muri iyo mpanuka nta muntu wahakomerekeye? Barakomeretse. Imana ahise itabara. Imana igira abantu. Imana igira abantu barakomeretse ariko nta wapfuye. Baraye babajyana za kibagabaga. Barabapfuka ariko nta bavunitse nta wacitse akaguru nyine barabavuye barakira yego manshi mama hari uburyo tugaruke kuri ubwo buryo bwo kurera abo bana watubwira nk'inzira byakiyemo wa mbere wa mutoragwe gute wa kabiri byagenze gute kugira ngo abo bana bombi baze mu rugo rwawe urakoze cyane ndabikubwira mu ncamake ntabwo nyashaka kubivugaho cyane abana rero umwana wa mbere ryari isezerano maranye imyaka 7 Imana yarambwiye ngo nguha umwana w'umuhungu nguha umwana w'umuhungu nge ntabwo nari nkibyara nguha umwana w'umuhungu ryo jambo nkarisurinye gihe cyose nkarisurinye se umwana w'umuhungu hazava he se n'umwana wanjye uzabyara nkakomeje nkasenga kavuga uti ngiye kuba Sara ayayaya birandenga urugamba rushyuha ndaye nagiye mu butaya hano namwe nisengera Imana nkunda gusenga Fidel nkunda gusenga nkunda kubana n'Imana ndiye kimwe ikomeza usenga n'umushinga udaho cyane ndanabikunda ndanabishishikariza abantu buri intwaro ya mbere ibaho mu bibazo byose intwaro ya mbere ni amasengesho. Haleluya. Amasengesho ukizera imbaraga ziva muri yo. Imana iragutabara kandi nta bibazo Imana itabasha gukemura. Imana y'inyembaraga. Uwo mwana rero igihe kiragera hari uruhinja bamutaye mu ishyamba barampamagara bamaze kumpamagara umwana ndamufata. Ari abantu abana banjye. Umwana ndamufata mujyana kwa muganga. Mwana ndamuvuza arakira ubu n'umwana umeze neza. Umwana umeze neza yari afite ubumuga bw'amaguru ubu yarakize n'umuhungu umeze neza. Haleluya. Amaze kugira imyaka 3 mbafashe undi mwana watereranwe na nyina yitumira mu rubavu adafite aho umwana usohokera ari umwana umeze nabi nshuti ya Yesu bagore bose Claude amaze gupfa ngwaje uwo mwana uri kumva mukuru mfashe na wa wundi cya kigerageza cyo ukene ndacyari nacyo haleluya ndacyari nacyo kiracyansikura ariko Yesu yankomereje imbaraga ziki z'umutima. Wowe wamutoraguye gute? Uwo nawo ku murenge wa Kenya barampamagaye ndagenda bamaze kumpamagara ati Josephine dusayidire udufashe kuvuza uyu mwana. Mwana ndamufata mubyeyi umuzanye ndambwane mama wanze umwana nta muntu wanga umwana nta mubyeyi wanga umwana nta mwana wanze umwana yari uwe cyangwa nawe yari nawe nyine bwari ubwo bufasha gutya ariko we impano zacu si zimwe kwihangana kw'abantu si bimwe kandi nanjye ibisibyo nakwirata ndashima Kristo wankoresheje iby'ubutwari akambashisha nkabasha gukiranuka ahakomeye rwari urugamba kuba ntacyo ufite kuba nta kindi wirengeje ariko uwiteka akabana nawe mu rugamba nkuru yanganaga iki uwo mwana rwari uruhinja rw'amezi nk'3 gutyo uri kunyumva muri wa muryango ufite ibibazo ariko mwene data bene data banyumva buri ubutunzi bwa mbere n'ubumuntu ubutunzi bwa mbere n'urukundo haleluya iyo ufite urukundo ibintu byose urabishobora umwana narahamufashe nari ngiye mu kazi maze kumufata mbwira abana nk'uko twicaye ntabwane bana rero uyu mwana we ameze nabi birasaba izindi imbaraga z'umutima birasaba ubumuntu birasaba kugira impuhwe haleluya abana baranyumvishe umutwara aranyumva Imana ibaha umugisha duca bugufi dukiranukira ahacecekerwa Fidel hari imirimo umuntu akora
pastor atazi hari imirimo umuntu akora umushumba atazi hari imirimo ko umuntu akora itorero ritamenye fide iyo mirimo nagiye nyikora bene data bamwe batayise kandi nani umunsi mba numva ntashaka kumenywa n'abantu ahubwo kumenywa n'Imana nibyo bifite umumaro haleluya nubwo ndahamvuga gukomera kwa Yesu n'ukugira ngo abantu bafite imibabaro imitima yabo ibohokere imbere y'Imana haleluya n'ukugira ngo unteze amatwi abashe kubohoka wa mwana naramuzanye urukumva nenje mu rugamba sinzabona pampegisi sinzabona iki urukumva no rugamba rutoroshye ariko Imana icyo gihe abanye nanjye Imana abanye nanjye ngira neza mwana aje kuvurwa arakira ubu ni muzima nabana bameze neza bari kwigagara DNA ebombi umutware ni papa nanjye ndi mama abashiki babo ni bashiki babo aho hose rero twagiye tubona imbaraga z'Imana ni mwubwo buryo Imana ishimwe cyane mu rugendo wagenzemo hari uburyo Imana igenda isa naho ishyiramo akanyoroshyo kuko uyu munsi bihagaze bite ubona hari koroherwa kuri mba uyu munsi ndashima Imana siko bizaba siko bisaba fideli igihe cyarageze Imana ireba upfubye duhagazemo bwo kubura imfura bwo kwanga n'abantu ntabwo mvuga bari bo hari abantu uvuga akantu akakuririraho akavangwa n'injya avuze kandi utamuvuze ndashima Imana Imana ijya yivanga mu buzima bw'abantu ikaguha inshuti Imana yampaye abavandimwe abavandimwe bamba bugufi baranganiriza mama Jove umeze ute mama Jove mubyeyi mwiza haleluya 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 ntabwo ariko bizaba fide siko bizaba niko yavuze ngo siko bizaba kubategereza Imana nta n'umwe uzakorwa n'isoni keretse abantu bava mu masezerano nta mpamvu abo nibo bazakorwa n'isoni bene data mudukurikiye ntabwo ariko bizaba kubategereza Imana keretse abantu bazava mu masezerano y'Imana nibo bazakorwa n'isoni Imana abanye nanjye Imana ampa abavandimwe fideli nawe buri mu bavandimwe Imana imaye buri musaza wanjye n'abandi n'abandi nuko Yesu agenda mpa abantu yamara kumpa abantu ibikomere bigashira muri iki haleluya nje nkunda abantu nk'ubu umbere umuvandimwe ndishimye kuganira nawe numvishe mbohotse kuvuga imbaraga z'Imana mba numva mbohotse haleluya fideli tukiri aho ngaho ndimo ndera abana mbareze mbe umukene ngurisha imyenda busesu nayanyambitse nagurishaga umwenda none kugira ngo mbone tike nkagurisha umwenda nuvanga ubutabazi bwa mbere twahaye abana no kugurisha imyenda nari nonse niki kindi nari bukore Claude aradusize mu bukene bunuka bumwe bubi nimvuga ubukene ubwumva fideli nibuze umuntu ari we n'inzara ndimo ndimo ariko Imana yabaye wari munini icyo gihe oya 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 nari uwo ariko biterwa biterwa abona nari ndi mu bibazo mpora mvuza fide nibuze umuntu akoroza karasisi mu bitaro bibaho n'ibitabaho ndimo ariko sinjye ni Imana yanyoboraga tukiraho n'ubundi ariko akato nagiye mpabwa bambonaga bava ko narwaye toroma rarwaye toroma kubera gupfusha kubera gupfusha nari nk'umusazi niko bavugaga urabona napfushije Claude bibiri kare nabwo narapfushije undi mwana w'umuhungu nari naramupfushije ninde wapfushije nyine umva yari nge yari umwana wa gatanu wapfushye ariko yapfuye akiri muto akiri muto ariko ari umuhungu mwiza cyane azize iki nawe nuko nyine ibyica abandi nibyo byamwishe ariko ndiyakira ariko mbonye Gabi na Jove ndavuga ngo aba ni abana Imana impaye reka mbubahe reka mbafate neza haleluya muririmbye aravuze ngo ni Yesu ufite urufunguzo rw'ibizaba amen umve nkubwire mwene data ntabwo Imana izaca mu nzira irimo amapave ntabwo Imana muzayishyira amatapi mu nzira inyuramo Imana ica mu bintu bigoranye Imana ica ahantu utabona inzira Imana inyura ahantu utabona igisubizo nakira abo bana mu mugambi w'Imana fide baranyuze baranyuze
mba numva nta kibazo mfite baranyuze haleluya amen amen anyuzwe n'ubushuti bwo mwijuru nisunze umukiza ukomeye ndi kumwe nabo ba amen amen yego turashima imana ahigejeje ikora kandi mu byukuri ko bisa biraruta mbere niko umwe yavuze tugiye gusenga imana umusozo yego hari amasomo amwe wagiye ukuramo muri ibi bintu nko mubyeyi mu bigeregezo wagiye unyuramo tugira ngo abari yo usangiza abantu ubwira uti muri kunyura mu nzira nk'iyi kwangwa na bene se kuvugwa nabi nabo yizeraga kwa mu bigeragezo nk'ibi gupfusha se kwangwa n'abantu uburyo ashobora kuba yakwitwaramo kugira ngo Imana ikomeze imushyigikire murakoze cyane bene data munteze amatwi mu bigeragezo urimo none umuti wa mbere ngo haye no gutusa no gutuza ugacecekera imbere y'ibyo bigeragezo birashoboka ko yaba ari amagambo irinde kubasubiza ni wumva ngo runaka yakuvuze tuza genda upfuka mu bwire ya mana yawe niba ari ukwangwa n'abantu bihorere nta kitagira iherezo gihe kizagera bizane niba ari ugupfusha nk'uko mama Josephine yapfushije ihangane ihangane Imana izakugarukaho kandi wirinde kwitotombera Imana burya nyir'umurima yaje gusarura anyura hashaka mwene data ntabwo waburanye umwami wawe ntabwo waburanye umuremyi wawe ngo ni ukubera icyo ntwaye umugabo ni ukubera icyo ntwaye abana ni ukubera icyo ntwaye umugore Imana inyuraho ishaka kandi ikindi mwibuke ko mwese si iwacu turi abashyitsi iwacu ni mu ijuru kandi ikindi twite ku iherezo ryacu ni mwubwo buryo dusengera abantu bari kunyura mu ntambara zigiye zitandukanye ni karibu no gusenga yego murakoze mana data twese uri mu ijuru haleluya uwiteka Imana ikomeye Imana ishobora ibintu byose Imana igivura imvune zo mu mitima turi ku ikamera haleluya dusengera abanyami babaro hirya no hino barahari hari abagore babuze urubyaro abo ngabo bitwa amazina y'uburyo bwinshi butandukanye bamwe babise ko baciye imiryango ariko ni wowe Mana yabubakiye ingo ni wowe Mana itanga kubyara mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti turabasengeye biganza bigaba amahoro kugira ngo ubohore imitima y'aba bantu haleluya mu gihe gikwiriye uzabiyereke nk'uko wiyeretse Sara umuhereza Samweli Elshaddai we uri Imana ishobora byose uri Imana ifite imbaraga turabasengeye cyane kugira ngo ubane nabo hari indushyi ziruhuye hirya no hino zuruhijwe n'ubukene zuruhijwe n'intimba zuruhijwe no gupfusha hari abantu babuze urubyaro n'abandi babona urubyaro babura abana a Yesu turabasengeye kugira ngo iriya mitima wongere uyigarukeho uyibere inkomezi uyibere amaboko haleluya Imana ishobora byose we dusenge isi yose kumera ibyago n'amakuba kumera ibyago n'amakuba kubagenzi kumera ibyago n'amakuba ugende utegeke unyuranye amaboko y'ibitavuga Imana turagushimye Imana bana niyi cano uyirengere uyigire neza ubagure haleluya mu buryo bw'umwuka ndetse n'ubw'umubiri abana bawe bashyigikire abana bawe ubabere umuyoboro kandi ubambike igikundiro uri Imana y'amahoro tugushimye uburyo cyo wabanye natwe kandi ukabusozanye natwe mu izina rya Yesu Amen. Turagushimiye cyane mama Josephine. Urakoze cyane. Kandi turazi ko ubuhamya ijambo hari icyo rikoze ndetse gikomeye. Imana ishimwe mwatanga nimero yanyu hari umuntu wakwifuza kubagira inama, kubagisha inama se cyangwa kugira ibindi ababaza nyine bijyanye n'ubwo buhamya bwanyu. Murakoze cyane. Nimero yanjye ni 07/82/43/31/45. Nasubiramo. 07/82/43/31/45 Amen. Murakoze cyane rero kandi mukomeze kugwara intambara nziza Kristo n'imbaraga zanyu. Warakoze cyane ko umuyoboro mwiza wo kugira ngo abo bana babone ubuzima Imana iguhe umugisha. Ndetse n'uwari udukurikiye turamwifuriza ibihe byiza twizere ko mama Josephine tuzongera tukamuhamagara tukongera tukavuga Imana kize ko ntugwa amagara zazama.
Nzaza rwose. Murakoze cyane. Mugira ibihe byiza rero ibiganiro bya nkunda gusubira cyakomeje mu mahoro. Shalom, shalom. Bye.